garuka nirukanka cyane kugira ngo mufate mugaruri. Arangije kuko yandeberaga nko muri metero nka 200 aho ngaho, arahindukira arandeba arambwira ngo dadi, ngo reka ngende kuko ahantu ngiye niho heza kuruta hondi. Ati kandi nkubonye uri kuri liste y'abantu bazabayo, uzansangayo. Zari tariki 16 2018. Ku itariki 18 nibwo yapfuye koko, apfa Abyara. Kabiri nabonye neza yawe, mana sirimwe kandi si kabiri nabonye neza yawe, mana sirimwe kandi si kabiri nabonye neza yawe, Nasirimwe kandi si kabiri nabonye imbaraga zawe, Nasirimwe kandi si kabiri nabonye ukuboko kwawe, Nasirimwe kandi si kabiri nabonye ukuboko kwawe, Nasirimwe kandi si kabiri nabonye neza yawe, Nasirimwe kandi si kabiri nabonye urukundo rwawe, Nasirimwe kandi si kabiri nabonye imbaraga zawe, kandi si kabiri nabonye urukundo rwawe, ahari amarira, ahari amarira, abarokore babonye Imana ikuraho amarira yarangiza igashiraho umunezero bamugire Bonane. Kera baravugaga ngo ubundi ngo amarira y'umugabo ngatemba ajya mu nda. Mbonye abagabo barira bakihanagura ibitambaro bikuzura, atakijya inyuma atakijya imbere, asigaye ajya inyuma kubera umubabaro. Ariko hari Yesu ukuraho intimba, hari Yesu ukuraho umubabaro, hari Yesu ukuraho agahinda. Haleluya!
zambaraga zose waziribatiye igorogota ndetse n'ibisigizi byazo ubura ubasha bigifite zambaraga zose zarwayaga waziribatiye igorogota ndetse n'ibisigizi byazo ubura ubasha bigifite imigambi imbaraga zawo z'ibitabo ibidashobokera abana yawe birashoboka imigambi yawe singira mbwirira abantu babiri uw'iburyo n'uw'ibumoso mubwire ngo wowe unaniwe nanjye naniwe Yesu arashoboye wowe unaniwe nanjye naniwe Yesu wacu Yesu arashoboye unaniwe data yananiwe mama yananiwe senga yananiwe nyogokuru yananiwe amafaranga yananiwe uruhuje yananiwe abafaransa bananiwe abanyamerika bananiwe oni yananiwe ingabo zananiwe amashuri wiza yananiwe inshuti zananiwe hari Yesu ananirwa haleluya ndumva uyu mugoroba ndashaka kuvuga Yesu ariko ndavuga Yesu w'umusore ubundi Yesu w'umwana baramuhungishije kuko yari umwana ariko agaruka ari Yesu w'umusore Yesu utananirwa Yesu uhindura ubuzima Yesu uhindura imibereho Yesu uvuga bikaba Yesu utegeka Yesu uzura Yesu ubeshaho Yesu ukiza Yesu utanga akazi Yesu utanga abana Yesu utanga urubyaro Yesu iyo mwajyanye ngo hari Yesu ushoboye uwo ni umusore uwo ni umusore batagihungisha uwo ni umusore batagisha iri joro umwuka undimo ni uw'ubuhanuzi kandi ubuhanuzi urugendo bwakoze ni rurerure haleluya amen mu by'ukuri ntabwo narinzi ko ndi bubwirize hano ariko naje nzi ngo hari ahantu nzabwiriza ariko ntabwo narinzi ahariho Bishop ampamagaye ko namubwiye ko nageze hano ampamagaye saa 10 irengaho rambwira ngo niba hari n'izindi gahunda zindi wafashe zihagarike ugende uhagarara ahantu nari buhagarare
Yesu afite impamvu n'umugambi ndi hano mpagaze ahangaha. Mbibutse ko utazongera guhura nawe agenza amaguru, ariko uzamusanga mu bagabo n'abagore yahamagaye, ahure nawe akugirira ubuntu, ahure nawe agukize, ahure nawe akuboho. Ndi umugabo wo guhamya ngo arakora. Haleluya. Maze imyaka myinshi mukorera, ariko ndashimira Imana ko iyo nshigaje ariyo myinshi kuruta iyo maze nkora. Kandi ndashimira Imana kuba aribwo ntangiye gukora nabonaga mbere ntarakoze. Bibiliya iravuga mu Baroma, iravuga ngo abo yahamagaye yarabatoranije, abo yatoranije yarabatsindije, abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Nicyo gihe kugira ngo abo yahamagaye bagendere muri ubwo butware, kandi bagendere muri ayo mavuta, bagendere muri izo mbaraga, kugira ngo umugambi w'Imana ushobore. Ndababwira uyu mwaka, haleluya, ni umwaka wo kutananirwa. Ntiwemerera amajwi yose akubwira ngo urananiwe, ntiwemerera amajwi yose akubwira ngo ntushoboye, ntiwemerera amajwi yose akubwira ngo ntuzatsinda. Uyu mwaka ni uwo kongera ukagerageza buri kintu cyose cyari cyaranze. Niba warashatse kubaka bikanga, ongera ugerageze ibyangombwa uzabibona. Niba wararambagije bakakubenga, ongera urambagize bizemera. Ni umwaka wo kutananirwa. Nta kunanirwa, buri kintu cyose cyanze kirashoboka muri uno mwaka. Hari abarokore biteguye gushobora muri uno mwaka. Bwira uwo wegeranye ngo uyu ni umwaka wo gushobora. Haleluya, haleluya, haleluya. Status yanjye iravuga ngo iyo nkoresho y'uyu mwaka, iravuga ngo kuko menye uwo ndiwe. Haleluya. Kuko menye uwo ndiwe, sinzasigara uko nari. 2023 ni umwaka wanjye. Iyo ni status yanjye. Haleluya. Isimbuwe niyavugaga ngo uyu mwaka intego yavugaga ngo ubukire n'icyubahiro n'ubugingo niwo murage wanjye. Rero nasobanukiwe yuko ijuru nzarijyamo byanga byakunda. Ngiye mfite amakuru, ngiye mfite amakuru ko nzajya. Bwira uwo mwegeranye ngo azajyayo yawe. Haleluya, haleluya. Njyewe mfite amakuru yuko nzajya. Haleluya, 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 haleluya. 2018 mu kwezi kwa 12 itariki zari 18. Mbere yaho gato, haleluya, mbere yaho gato ku itariki 16 nibwo namenye amakuru. Izo tariki 16 nibwo nahawe amakuru neza anyereka, amenyesha ko ndi ku rutonde rw'abantu bazibera mu ijuru. Ndangije ngaruka mu byanditswe bya Pawulo avuga ntabwo ari njyewe, ahubwo ni Kristo muzima uri muri njyewe. Abantu kandi uwo nguwo yatuzuranye nawe, twituriyeyo mu buryo bw'umwuka twagezeyo. Izo tariki 16 nari mfite umugore wanjye arota mwijoro, yari atwite, ari bubyare kuri izo tariki 18. Arota inzozi, abona ari kwa muganga ariko yapfuye. Noneho abona abamarayika 4 baje kumutwara. Umwe aterura wa mwana, undi amufata kuboko. Noneho baramutwara, ariko ngo bamutwara ntahari.
noneho ngaruka nirukanka cyane kugira ngo mufate mugarure. Arangije kuko yaneberaga nko muri metero nka 200 aho ngaho, arahindukira arandeba arambwira ngo dadi, ngo reka ngende kuko ahantu ngiye niho heza kuruta hondi. Ati kandi nkubonye uri kuri liste y'abantu bazabayo, uzansangayo. Zari tariki 16 2018. Ku itariki 18 nibwo yapfuye koko, apfa Abyara n'umwana arapfa. Turi abagabo bafite ubuhamya. Nta uyu Yesu dukorera w'umusore turamuzi. Haleluya. Arangije mbere yuko apfa twaravuganye, twari kwa muganga ko ntabwo yarwaye, yapfuye turi kumwe tuganira. Yarambwiye ngo dadi vayi ndagiye kandi uzandebera abana. Namwe ugiye he uragarukira? Atari ko ngiye buriya ndakiye, ndabona ahantu ndimo ari heza. Twahagurutse gutya tugiye kureba dogiteri umugore akaryama, nuko wera yigendeye. Ntabwo ryari ijoro ryoroshye mu mubiri, ariko kandi ryari ijoro ryoroshye mu isi y'umwuka. Kubera yuko yari yaramaze kumenya amakuru yizewe. Ubu nanjye niyo mpamvu ubu mundeba aha ngaha, intebe yanjye niyo mwaza muri abantu 10 ntawayicara. Haleluya. Niyo makuru nababwira. Yesu ashimwe cyane. Icyo cyanyuzeho kirarangira, ariko Yesu asigara ari Yesu, kandi Yesu asigara ari intwari. Nibwo nasaga naho nkigera muri icyo gihugu nari ntaramenyerayo cyane, ariko iyi Imana yaguhamagaye iba yaragutoranije. Iyo yagutoranije iba yaragutsindishirije. Iyo igutsindishirije iba yaraguhaye ubwiza. Haleluya. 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 Aho ndasobanukiwe. Rero uyu munsi ndashaka kuvugana n'abantu bumva neza ko bafite iyo gakondo batabishidikanya. Ijuru rirahari, inshuti z'Imana. Reka mbabwire, dukora ibyaha tubireke, ariko ijuru rirahari. Ukizwe cyangwa ubireke, ijuru rirahari, kandi n'abantu bazarijyamo barahari. Haleluya. Ntabwo ikibazo nagize ari uko agiye, ahubwo ikibazo nasigaranye cyarabazaga ngo nzagira umugisha n'amahirwe wo kugenda nkawe. Ariko kuko yabonye ko ndi kuri list, kandi bamuhamagaye bamubwira bati nubwo tugutwaye n'uwawe azaza humura. Ubundi buriya atamona ntabwo yari bugende. Haleluya. Ndasaba Imana yera yo mu ijuru yo kabyara abahungu n'abakobwa nk'abicaye hano, iguha imbaraga zo gutsinda no kunesha kugira ngo nawe uzagera aho hantu. Ni heza. Haleluya. Nyuma y'amataje n'amamodoka meza tugiye kuzagendamo, nyuma y'ibiryo byiza turiye, nyuma y'amazu meza tubayemo, nyuma y'imyenda myiza twambaye, hari ubundi buzima. Giro mwegeranye ngo nibwo ngusabira kuzaba, ariko ahantu hatari imibabaro, ahantu batarira mama, ahantu badasabiriza, ahantu badakena, ahantu badashaka akazi. Haleluya. Haleluya. Aho niho mbifuriza. Yesu ashimwe cyane. Tugiye kujya mu byanditswe byera, mpanure nk'uko umwuka w'Imana antegeka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndumva hari amagambo y'ubuhanuzi arimo amanuka. Ndasaba Imana habemo abantu 3 nangwa 4 bari buyumve bayatware. Ntago mwese mbibahatira, ariko byibura habemo abo bantu basigarana ubuhamya bw'amagambo agiye kumanukira hano. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwaka ni uwo gushobora. Satani ntakubeshye, uraza gushobora. Abadayimoni ntibakumva, reka nkubwire, waba wararozwe, waba umeze n'umwaka wo gushobora. Agahuru ka Satani kahiye. Igihe yakiniye ku mubyimba abana b'Imana, agahuru ke kagize gute? Karahiye. Uyu mwaka iri torero
muzabona Imana bundi bushya. Imana ikurinze mama ukabushoje uyu mwaka. Ariko nari nicaye Imana inyereka ukuntu imva yawe yasibanye. Imana irambwira ngo yakongereye ubuzima kandi ufite imyaka yo kuba kandi reka nkubwire marayika w'Imana ukomeye muri iri joro akoze ku mubiri wawe. Buri ndwara yose iremereye yitwa iri muri wowe cyangwa iguhiga, iyo ngiyo yose icitse intege. Ni ukuvuga ngo ntabwo ibyawe bizongera kuribwa n'inyatsi. Hari indwara ziza ari iz'inyatsi kugira ngo zidutware n'utwo twari twifitiye. Imana ya Isiraheli igitanda cyawe kwa muganga yacyubitse nta kizongera kuryama. ariko iyo Mana Haleluya. Ntabwo ari wowe uzahora ubabazwa n'umubiri. Uyu mwaka ugiye kubona impinduka mu buzima bwawe idasanzwe. Tuvuge ngo amen. Imva nge bayisibye ndeba n'amaso nicaye kuri hasi. Nshaka no kubimubwira nicaye muri radiyo ariko nkumva ntabwo umwanya wo guhanura uragera. Ugiye gusoma muri Matayo ibice byaho bibiri. Musomyi mwiza agiye kudusomera bice bibiri umurongo wabo wa 19 urangiza icyo gice. Dusome mu izina rya Yesu. Abinyuma barumva. Matayo ibice bibiri umurongo wa 19 haravuze ngo reka bagweme. Abinyuma murumva neza. Herode amaze gupfa, marayika w'Umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ari muri Egiputa ati, byuka usubize umwana wa nyina mu gihugu cya Isiraheli kuko abashakaga kumwica bapfuye. Arabyuka ajyana n'umwana na nyina ku musozi Sinayi, amuzanira ibisate bibiri by'amabuye. Haleluya. Ariko ibyo bisate byari byanditseho ibihamya. Iri jambo ririmo ubuhanuzi buvuga ngo uyu mwaka abantu bagiye kubona ibihamya. Umukobwa wasenze ibihamya bigiye kugaragara. Umugabo uri hano wasenze ibihamya bigiye kugaragara. Mose yari amaze igihe ari imbere y'Imana. Imana iravuga ngo ntabwo wasubira imbere y'abariya bantu nta kimenyetso witwaje. Ntabwo bazemera yuko wari imbere yanjye, ahubwo bashobora kuvuga yuko wari warabataye. Hari ahantu dutinze dutindanye n'Imana, ariko tuvayo ibintu bitarasobanuka. Hari imisozi twazamutse tukayimanuka nk'uko twagiyeyo, ariko iki ni cyo gihe ngo Imana ijya mu rutonde rw'abantu bayije imbere, rw'abantu bayishatse, nirangiza ibashyirireho ibihamya. Haleluya. Hari abarokore bakeneye ibihamya. Reka mbabwire, ubundi hari ibintu Imana ikora bidakeneye kuza guhagarara hano ngo uvuge ngo ndashimira Imana, ahubwo ibyo bintu bikavuga
bikajya bikwinginga ngo bivugeho ukabyanga kuko nta mwanya wabyo ufite. Haleluya. Ariko ahantu nyuze abantu bakamenya ko hari ibihamya bigaragaza ko wahuye n'Imana, abantu bakabona ko hari ibihamya. Ariko wumve ijambo rya mbere ryabanjeho ngo Imana imaze kuvugana nawe. Hari abantu bari hano bavuganye nayo ariko batarabona ibihamya, ariko baragize gute? Waravuganye nayo, yaraguhaye amasezerano, ariko ukaba wibaza ngo yazaza ryari. Reka mbabwire irindi jambo rimwe, n'Imana itabeshya, buri jambo ryose Imana ivugira risohoza. Haleluya. Njya ndwara intambara nyinshi n'abantu baba bashaka kubeshyera Imana kivuze itavuze. Ntibaza Imana n'uburemere bwayo kwishoboye byose barayibeshyera kubeshya. Hari umuntu yigeze isaba amaboko, hari uwo yasabye umusanzu. Kubera iki babeshyera Imana kandi buri jambo ryose Imana yivugiye ubwayo ryisohoreza. Iyi Imana ivugana nawe ntabwo ivugana nawe ishingiye ku cyo uri cyo. Imana ivugana nawe ishingiye ku cyo uzaba cyo. Ntabwo Imana ikureba none, Imana irakureba ejo hawe. Hari abagabo banyumva, hari abagore banyumva. Ntabwo Imana ikureba none hawe wasuzuguritse, none hawe waranzwe, none hawe waratawe, none hawe uri umukene, none wawe ntabwo wize, none hawe urarwaye. Imana irakureba ejo, irakureba ejo uri muzima, irakureba ejo wakize, irakureba wabonye akazi, irakureba wagiye kwiga. Imana irareba ejo hawe. Ntabwo Imana ikurebera muri ubu buzima wowe wibonamo. Haleluya. Haleluya. Ntabwo Imana ikureba nonaha, ntabwo ikurebera muri ayo mariba wambaye. Imana irakurebera muri superi hirya. Ntabwo Imana ikureba ngo kuko Randi Rodi yazanye urupapuro rukwirukana mu nzu. Imana irakureba muri etaje yateguye ku buzima bwawe. Iyo ivugana nawe iza ikareba waburaye. Wagize ute? Abana batiga bose bari mu rugo kandi biga muri nayo. Ariko bari hehe? Bari mu rugo. Imana ikajya kureba. Bene wanyu bakubwira batari ko buriya nawe iyo witegereje ubona warashatse koko. Buriya nawe ujya mu bandi ukavuga ngo ufite umugabo. Ikarenga amajwi y'abantu n'urucantege rwabo n'ibitekerezo byabo n'ubwenge bwabo, ikaza ikakubwira ngo mwana wanjye ni wowe ngize mukuru mu nzu ya so. Ni wowe ngize mukuru mu nzu ya so. Ni wowe uzafasha abana ba bene wanyu. Mwana wanjye dore uzagenda amahanga. Umuntu uzagenda amahanga n'ikarita yo gukoza kuri ya bisi ntayo afite. Ntabwo Imana ikurebera mu buzima budafite ikarita ikora kuri bisi. Imana irakureba uri ku kibuga cy'indege, Imana irakureba baguterera visa, Imana irakureba, Imana irakubona mu tuzaba cyo. Reka mbabwire, niba uri hano uri umurokore waravuganye n'Imana, bakwitura. Uyu mujyi wa Kigali nawubwirijemo umushumba yitwa Apotre David Kubimana, akora Kimisagara uzamutse umuhanda ujya National. Niwe mushumba wanjye, niwe wambwirije ubutumwa, niwe wambatije, niwe wanyenyetse.
urumva ko nakindanye nawe. Haleluya. Najyaga mva Kimisagara nkajya kubwiriza Kabeza n'ibirenge ngahanura abantu bakaba bati kariya kana karimo umwuka w'Imana, ariko nagakene. Nari umutindi mfite sekuru w'ubutindi, sekuru w'ubutindi mufite, ntagira inkweto zo kwambara. Umunsi umwe mushiki wa pasiteri wa poteri arandeba ngirira imbabazi, ampereza amafaranga ngo njye kugura inkweto, ampe 2,000. Hari bodaboda zaje z'imihondo, ariko nkagira umugisha buriya n'ubu ufite n'ibyiza nta kibazo, nkagira ikirenge cyiza. Noneho ngura akabodaboda keza gakeya k'umuhondo, iyo nashyiragamo n'abantu mu isi ninjye muhungu umeze neza. Bodaboda naraziguze nca mu cyaha hafi n'abaga Kimisagara, nciye hariya ku kiraro cyo mu cyaha mpasanga umwana w'umukobwa, inkweto naziguze amafaranga 1,600, sigaza 400. Ubwo nayabariraga kwiyogoshesha no kuryamo ranche no kuryamo sapa. Nzingo ndayaryaho ku manywa na nijoro naniyogosheshemo. Kurya ubwo byari iki? Ni igikopo cy'icyayi cya mukaru n'irindazi, cyangwa ibishyimbo bya 50 n'irindazi, nkakataguriramo amandazi. Niyo mpamvu sinyarya kuko turaziranye narayariye. Nukuri ninagusubiza ntuzampa amandazi narayari, ntuzambire ngo nayo kwanyirangana macyago gasa yitwa amandazi ko nayariye ko tuziranye. Mpageze mpasanga umwana w'umukobwa warembeye aho ngaho, ijwi rirambwira ngo mutegere mutatara. Muri 400 ngaruye ntegemo ngo nayabariye kurya. Ndagenda ngeze nk'iriye, ijwi rirambwira ngo subira inyuma. Ngenda nzi ko ndi bukuremo hari ukuntu tuyabara, buri abakene bazi kuyabariramo ukayamenya niba ari kirana cyangwa niba. Noneho ngewe nzi ngo ngiye kuyakuramo muhe 200, sanga nayakuyemo. Ngeze imbere ijwi rirambwira ngo icyo nari nakwemereye ni inkweto wazibonye, genda wambara. Nkatebeza ipantaro n'ishati, narangiza nkambariraho bodaboda nkajya kubwiriza. Noneho rimwe ku rusengero hari abakozi b'Imana, apotere yabaguriye inkweto. Bo bari abanyamugi cyane, ari abasirimu, kumva izo nkweto ni nk'iz'abagore. Barazanga, bazanze baziha ngewe kuko ngewe ntari nzi igisirimu cyane, ahubwo ngewe nandika agapapuro ko gushima Imana. Barahabaye, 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 barahabaye cyagihe. Haleluya. Ariko nubwo nanyuraga muri ubwo buzima, nari naravuganye n'Imana, ariko ntarahabwa ibisate biriwe bihamya. ariko Imana Nubwo nababazwaga, nari ntarahabwa ibisate biriwe bihamya. Ubwo sugira ngo muri ibyo bihe Imana yagiraga isoni zo kuza kumbwira ngo mwana wanjye nguhaye inzu, mwana wanjye nguhaye imodoka. Umunsi wa mbere mbona telefone nayihawe n'umumama wabaga igikondo yitwaga mama Yasize, yari 2005, yari ya Motorola, ariko nari narizeye. Ndagenda ngewe ngura rayini, ndayibika mbika rayini nzi ngo bazama telefone. Yayimpanye n'ibihumbi 20, ntabwo nzabyibagirwa. Navuye sejemu kuko namenyereye kugenda n'amaguru, nibagirwa ko mfite amafaranga, nza n'amaguru nabyibukiye kuwaru. Ntabwo nibukaga ko ayo mafaranga nyafite baba yampaye kirahangaha. Ntabwo zari inzozi zanjye zo kubona ibihumbi 20, ariko se biracyari inzozi.
nari ntarabona ibihamya. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana yampaye ibihamya, buri cyo yambwiye ibisigaye ni bike. Imana irangendesheje ibihugu ndabibonye, mbonye ukuboko. Imana yambwiye inzu, yampaye inzu hariya ku Ruyenzi, ifite inzu y'ibyumba 6 na salo na namaze kuyuzuza. Imana ati none umwana wanjye haguruka uve hano njya gukodesha. Imana yambwiraga imodoka ntabitekereza. Ibihamya narabibona. Cyari igitondo kimwe mbwira madamu, ndamubwira ni ejo bundi nzagura imodoka. Namubwiye ni mu cyumweru gitanze ajya kugura imodoka. Arabaza se urayifite? Mu by'ukuri mbimubwira ko ari ukwizera, mu rugo nta mafaranga n'ibihumbi 100 twari dufite. Ariko ndamubwira nti ngewe Imana yambwiye imodoka, none ndabona iyayira imitinda, ngewe ngiye kwigurira iyanjye. Arambaza sura yafite, naha ni we byihorera. Ndagenda njya ku musozi ndasenga amaremeze, Imana y'Imana. Nigeze kubona amafaranga nshaka kugura imodoka. Imana irambwira ngo igihe cyo gutunga imodoka ntikirangiye. Ndayibaza nti ku myaka mfite n'abana mbyaye ntabwo ubu haragera ko ntunga imodoka, ubwo se hazagera ryari? Ariko buriya ibitinze ifite impamvu. Haleluya. Ibitinze ifite iki? Impamvu. Ya mafaranga araje. Icyo gihe rero mbyizeye ikintu cyabayeho. Nagiye kumva numva umuntu aramamagaye. Ni umukecuru, ni umukatolika, aba South Africa, ntago muzi sindamubona. Ni umugande. Yaramamagaye, namenyanye nawe mu gusenga, mu nshuti we yamuhaye inama ndamusengera. Imana ikora ibitangaza. Arampamagara, arambwira ngo ninjoro Yezu yansanze. Ubwo bijemo Yezu biri bukore. Arambwira ngo yambwiye ngo ushire mu mubare w'abana banjye, nkuko nkemurira ibibazo abana banjye nabyaye, niko nawe ngomba kugukemurira ikibazo. Arangira ngo none kubw'iyo mpamvu mfite udufaranga duke, ariko ndashaka tukoherereza ugura imodoka ureke kugenda n'amaguru. Anyoherereza miliyoni 25 z'amashiringi yawe. Amen. Haleluya. Amen. Noneho njye nyabonye nahise njya gushaka imodoka. Njya gushaka imodoka ntayizi. Kiraho umwana arantwara, umugore abona twijiranye imodoka, agira ngo nuwayindije. Bukeye nagiye kwiga imodoka. Neze iminsi 2 imodoka. Ninjoro ndyamye mbona ntwaye imodoka. Ndeba amakona nanyuzemo, amaronko nanyuzemo, ndeba ndi muri ambutiyaje ukuntu natwaye. Bukeye mu gitondo zanzo zinaroze, nabyutse nicara mu modoka. Umuhungu namuhamagaranye ntuze imodoka nayimenye. Haleluya. Nagiye ngendera kuri zanzo. Ntwara imodoka hahandi nanyuze, ndayizamura ndamanuka ndagaruka. Bwakeye njya kwiyandikisha gukorera peri. Nuko ibya Yesu. Haleluya. Aho rero tuvuyeyo tugiye gucisha. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Uyu mwaka Imana igiye kubiyereka muri runo rusengero. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uyu mwaka nibwo muzatangira kubonamo ibimenyetso by'uko kubaka urusengero byashoboka. Uyu nguyu twinjiye. Uyu Imana irakwereka ibimenyetso by'uko kubaka urusengero rukenewe byashoboka. Uyu mwaka
ubwo n'ubuhanuzi ntabwo ari ibitekerezo, nta nubwo ari n'ibyo ndimo kwatura. Imana yarembwiriye muzagira amakwe n'amakwe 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 n'amakwe, ku buryo muzajya musanga n'amakwe amwe ahuye. N'umwaka wo gushyingira. Uyu mwaka urangira amashimwe azaba ari aha ngaha atambuka ni ay'abantu bubatse amazu. Imana yatanze amazu muri iri teka. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Imana yatanze amazu. Mvugira ngo amen. Haleluya. Uyu mwaka ku muntu wese uri aha wategereje Imana ni uwo kubona ukuboko kw'Imana. Ntabwo nzi ibintu ukora, ariko Imana iranyereka mu kiganza cyawe ishizemo umugisha wa business. Ugiye gukora, abantu bazamenya ko Imana yakugendereye. Uzagenda amahanga kuko Imana ishyizeho urugi rukinguye rwo kugenda. Imana izabikora atari ukuri umunyembaraga, irabizi kuri umunyantege, ariko izabikora kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Ubundi uyu mwaka buri kintu cyose cyari cyaranze Imana iguhaye urufunguzo rwo kugira ngo gikingure. Bibiliya iravuze ngo Herode amaze gupfa, marayika w'Imana agenderera Yosefu aramubwira ngo noneho Yosefu dore uko gahunda zimeze. Ndagira ngo mwumva aho hantu kuko niho ngiye guhanurira dusenga. Fata umwana na nyina, nurangiza ubasubizeyo iyo wabakuye, kubera yuko icyo mwari mwarahunze kitagihari, cyarangije gupfa. Buri kintu cyose wari warahunze iramubwira ngo Herode wabahigaga, nta nubwo we yamwimuye, nta nubwo yamushyize muri prison, ahubwo yaramunize iramwica. Marayika aramubwira ngo uwo mwatinyaga, cya kindi watinyaga, wa murozi watinyaga, bwa bukene watinyaga, bwa bushomeri watinyaga, ya madeni watinyaga, fata umwana na nyina umusubizeyo. Barizo uwo muntu mwegeranye ntakubeshye niyihagarareho, mubaze ngo wari ufite ikintu watinyaga cyari kiguteye ubwoba, cyakurazaga ijoro, cyakujyanaga mu butayu, cyakujyanaga mu mazi, cyakujyanaga mu byifuzo. Wari ufite ikintu kiguteye ubwoba. Herode yari ahagaze imbere yawe. Herode yarwanyaga urugo rwawe. Herode yarwanyaga umugabo wawe. Herode yarwanyaga bizinesi yawe.
ku kazi kawe wari ugite ba Herode ngo mva iri joro uwo waguhigaga icyo cyaguhigaga cyapfuye. Kubw'iyo mpamvu rero ubwo waguhigaga apfuye nta mpamvu yo kuba mu buhungiro. Aba barokore banyumva nka babiri. Haleluya. Hari abarokore banyumva. Haleluya. Aramubwira ngo fata umwana ndagutegetse kandi umufatane na nyina, noneho muve mu buhungiro. Aha ngaho uba ntabwo ariho ukwiye kuba, aha wararaga ntabwo ariho ukwiye kurara, ibyo kurya wajyaga si byo ukwiye kurya, kubera yuko uri mu buhungiro. Mu buhungiro nta wishima, mu buhungiro nta guberwa, mu buhungiro nta gukundwa, mu buhungiro ntiwacuruza, mu buhungiro ntiwarongorwa, mu buhungiro ntiwarongora, mu buhungiro ntiwatera imbere, mu buhungiro ntiwakubaka inzu kuko butari iwanyu. Ariko dore noneho icyari cyaraguteye guhunga. Icyari cyaguteye guhunga. Buri muntu wese uri aha afite uburyo yahunzemo cyangwa wahungagamo, siko meze. Buri muntu buriya yahunze ukwe, nubwo twicaye aha ngaha ariko buri wese yahunze ukwe kandi afite icyo yahungaga kandi arumva atasubirayo kuko azi ko kikimutegereje. Ariko dore amakuru namenye, dore Imana ifashe icyo kintu cyatumye uhunga, cyakumazeho amahoro, cyakumazeho ubuzima. Imana iracisha. Wabwiye abantu nka babiri uti Herode wanjye arapfuye. Haleluya. Bwira abantu babiri uti Herode wanjye arapfuye. Haguruka ubibabwira uhagaze. Haleluya. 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 Ushobora kuba muri materaniro hari umuntu wumva ushaka kubwira ko Herode yapfuye. Ushobora kuba wamusengeraga hari Herode waruzi, musanga ahantu ari umubwire ngo birakemutse Herode arapfuye. Ahubwo noneho dore uko bimeze, fata umwana na nyina. Reka nkubwire, haleluya, biramenyesha, biravuga ngo nuvayo nta cyawe uri busigeyo, nuva hariya nta cyawe kiri busigare, ahubwo urafata umwana na nyina. Bibiliya iravuga ngo baragenda basubira muri Isiraheli. Isiraheli cyari igihugu cy'amasezerano. Isiraheli niyo yari gakondo yabo. Mu yandi magambo, Imana ikwinjije mu isi y'amasezerano yawe. Uyu mwaka Imana igushize mu cyerekezo cy'amasezerano yawe. Hari abarokore bavuga haleluya. Aho wicaye haguruka. Bone saka ya mana de peko de pa zontere gode bone shanta ya mana ya se romene mone shanta ya mana. Imana ikoze igitangaza mu nzu yawe. Imana ikoze igitangaza mu nzu yawe. Imana ikoze igitangaza mu nzu yawe. Imana ikuye amarira mu nzu yawe. Dore hari amarira hagiye kuba ibitwenge. Dore hari amarira hagiye kuba ibitwenge. Inzu yawe igiye kubonekamo ibyishimo. Inzu yawe igiye kubonekamo ibyishimo. Ndabona tente, ndabona amatente y'ibirori wabo. Tekode bone sasa ya manda bone. Letore bone shanda ya legone lekode kani. Zele kota ya rama. Ijwi riravugana nanjye ngo icyari cyarazinzwe kirazingutse. Uwo bari barazinze Imana iramuzinguye. Ibyo bari baravuze ku rugo rwawe birarangiye.
Imana irwanyije buri mbaraga yose y'umurozi wari warakogeye. Hari ugutsinda k'ubuzima bwawe, hari ugutsinda k'ubuzima bwawe. Otayara bosere kote de shanda ya manda Yasize. Mama, Imana iranyereka impano y'imodoka. Ore bosere kote. Imana iranyereka impano y'imodoka. Remo sara kote rebone shai. Nta hantu na hamwe uzabagwa ku mubiri wawe. Done sire grome for the prene chanta yama. Ntabwo uzabagwa, ntabwo bizashoboka, ntabwo bizashoboka. Inda yawe ntizakorwaho n'icyuma. Rete sere grome ne manda de fraya for the shai. Hallelujah, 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 hallelujah. Nukuri ineza n'imbabazi izanyoma iminsi yose. Nzaba ngwino hano. Aka kanya Imana ikuzamuye mu kirere cy'ubuyobozi. Imana ikuzamuye mu kirere cy'ubuyobozi. Sinzi ibyo ukora, sinzi aho ukorera, ariko intebe y'ubuyobozi dore ikujeho. Hosanda ya redome ne manda de treye vode shana. Reka nkubwire, wagiriye neza abantu, ariko abantu bose baraguhemukiye. Dobene sire wahemukiwe n'abantu, ariko Imana igiye kuzi kwiture ibyo wakoze. Dore ndabona ikiganza cy'Imana gikora ku mugongo wawe. Abadayimoni bagutezaga uburwayi bw'umugongo, ariko kuva uyu munsi ntabwo uzongera kubyumva. Reka nkubwire, Imana terebo, ndabona inzandiko Imana icagaguye. Inzandiko zose zakuregaga, zaguhigaga, Uwiteka araziciye. Uwiteka araziciye. Done proserego. Ikintu cyose cyafatana n'urubanza, Uwiteka gikuye fototaka yamanda serebo mevode panda sherebo. Kandi Imana igiye kukubakira inzu, kubera ko inyatsi zari mu bigapfunditse ku mafaranga yawe. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Ahantu wari wahabona igikeri ku nzu yawe. Mwuka wose w'inyatsi wari iwawe urasohotse. Yego ukuboko kw'Imana. Haguruka uzamura ibiganza byawe ahantu uri nkwereke. Oh yes. Subiramo aya magambo uti Mwami Yesu. Uhereye uyu munsi Herode wandwanyaga, Herode wandogaga, kuva uyu munsi arapfuye. Buri kintu cyose cyari cyarambushe, buri imbaraga zari zarambushe, mu izina rya Yesu
zirekura ubuzima bwanjye. Uhereye aka kanya ndinjira mu masezerano yanjye. Ba nk'umuntu utera intambwe ebyiri, tera intambwe, gira ahantu winjira kuko Herode yapfuye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndinjira mu masezerano yanjye, ndinjira mu butunzi bwanjye, ndinjira mu mugisha wanjye, ndinjira mu kazi kanjye, ndinjira mu masezerano yanjye. Hari ibihamya bigiye kungaragaraho, hari ibihamya bigiye kubonekaho mu izina rya Yesu. Orebo shara kataya manda serebro, o tayari bone serebro mene manda shani. Ndimo ndabona muri iri teraniro abantu 8 Imana ihereje imodoka. O kataya manda serebro mevode shanda ya manda serebro. Haleluya. Muziko korari igitondo kizaba kimwe, mutazi aho bivuye. Mbona iyi korari yivanga n'iyi. Mbonye mu bakorari yimwe. Le pesere go de bone shanta ya manda sere go. Ikintu cya mbere muzatekerezaho ngo ni amasanduku yanyu. Izo sanduku zo muzazijugunya ariko mukorera Imana. Kandi do ngaha ho ndi ku gituti cyera mbibwiwe ni yeri. No kuri mbonye Imana ibagira korari. Hey! Yesu we. Hallelujah. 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 Wa musoni wasomaga mube muhaga buri muntu aguma hantari nimwe. Wa wundi wasomaga ayongera arambure Bibiliya hahandi twasoma. Mugiye kwinjira mu mwaka wanyu. Mugiye kwinjira mu mwaka wanyu. Amen. Matayo 2:19. Mama ndabona Imana ibaho ubutaka bunini. Ndakire mu izina rya Yesu. Ndabona ubutaka. Yego. Natwe dufite amakuru. Ndabona ubutaka. Amen. Uvuye mu kiganza cy'Imana. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana igiye kuzamura inyenyeri y'ubucuruzi. Inzira zijye Kabugura zize. Urumva uri umunyarwanda.
kora byemeye. Imana ikuyeho umwuka wo kwibuka. Imana igukuyeho umwuka wo kwibwa, ntabwo uzongera kwibwa. Ibyo bibye birahagije. Mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ndasenze ngo uyu mwaka ube umwaka wawe. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Amen. Soma aho 19, soma ibice byaho 10, aho kabiri usome igice cya 10 umurongo wa 11, aho kabiri umurongo wa 11 muri Matayo. Kadusome mu izina rya Yesu. Matayo ibice 2 umurongo wa 11 yaravuze ngo bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina. Uretse bageze mu nzu basanga yonde umwana hamwe na nyina. Hari abantu bari bazi kudahari, bagiye kuza basanga uhari. Hari abazi ko byari byararangiye, bagiye kuza basange byemeye, biratangiye. Munyeganyeze umubwire ngo biratangiye. Aha, basangamo umwana na nyina. Bakora iki? Bakora iki? Bakora iki? Zamurira Imana icyubahiro. Bakora iki? Aha. Maze bahambura imitwaro yabo. Maze bahambura imitwaro yabo. Buri mutwaro wari wikoreye, buri mutwaro wagendanaga nawo, buri mutwaro wari ugutsikamiye, buri mutwaro wakuvunaga. Iyi ni isaha yo guhambura umutwaro. Vuga ngo ndaguhambuye. Waba ukenewe ndaguhambuye, waba urwaye we ndaguhambuye, wamadeni we ndaguhambuye, wanzara we ndaguhambuye. Gira ibintu uhambura mu rugo rwawe, gira ibintu uhambura mu bana bawe, gira ibintu uhambura mu kazi kawe. Hambura, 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 hambura. Gira ibintu uhambura wa mugabo we, gira ibintu uhambura wa mugore we, gira ibintu uhambura mu izina rya Yesu. Ngo barangije bamutura amaturo y'izahabu, bamutura amaturo y'izahabu. Basanze ariyo bamutura amaturo. Bamaze kubohoka gutura imitwaro, bamutura amaturo yo kumushima. Bamaze gukira bamutura amaturo. Bamaze kubohoka bamutura amaturo. Haleluya. Hari abarokore banyumva. Hari abarokore banyumva. Hari abarokore banyumva. Hari abarokore banyumva. Kubwira abantu babiri bakwegereye ngo iyi ni isaha ujye i Yerusalemu, muri Kanani yawe. Haleluya. Mwese ntabwo nabageraho, ariko njyewe bimwe mu bintu nize, ibyanditswe byera icyo bivuze nicyo nkora, iki nicyo mvuga. Barangije bamusangayo bamutura amaturo yo kumuramya. Ndashaka abantu bafite kwizera.